amasezerano ahari ntabwo akwemerera kujya muri APR. Niyo mpamvu APR nk'abanyabwenge nk'abantu bakeneye umukino babanje kumunyuza muri Kenya bamugarura Kigali. Kubera ko amasezerano agomba kubahirizwa. Abantu babyumve neza. Niba rero Sadate hari uburyo ayo masezerano yayanyuza I Dar es Salaam cyangwa I Nairobi akayagarura I Kigali nabikore. Ariko kubyumva ukavuga kuri score. Kuvuga ngo ndashakaye. Oya inziri hari ngo ndashakaye mutayamaye biragenda gutya. Biri mu masezerano se. Ntabwo ni negotiation. Iyo ni Rayon Sport yo kwihanganira ayo makihabwa. Niyo mpamvu umuyobozi wa score niba Sadate azakomeza kuyobora Rayon. Ibyo nabyo birashoboka. Kukire itakwihanganira yihabwa imyaka ibiri ikarangira. Oya hari n'inzira. Hari n'inzira binyuzamo ngo score yanga gutanga amafaranga. Voilà. Ariko umuyobozi yaravuze ati icyo nabonye umuyobozi uhari muri Reyo ameze nk'umufana nabonye umuntu ufite amaranga mutima umuntu wirengagiza amategeko utumva none se ko yemera kubihindura mu gihe abandi baje muri rumazi numvise ko hari abemera gutanga 150 score yemera gutanga ari hejuru ya 200,000 igihe cyose haza haba hari management nziza kandi ngo niyari nzira y'itanu kare score bitayari kugira ngo bibone ko score nta kibazo ifite kazu fata ferwasi fata ikintu bita igare kwisi hari umuntu utazi ko igare ribera mu Rwanda se ari igihe tuwa ibera mu Rwanda niwe muterankunga ukomeye buryo se ntibatanga amakafaga gashoboka kurusha koje bank ntibatanga amafaranga menshi cyane niwe muterankunga wa mbere buryo bivuga ko ishyiramo 450,000 mu gihe kingana n'icyumweru kazu icyumweru kimwe cyonyine mwese uwo muntu abuze amafaranga 450,000 aho niho rayoni rero amugani bazahata ariko ferwasi yabinyujije mu nzira nyayo kazi niba batanga miliyoni 450,000 mu cyumweru kimwe rayoni ni kina mezi cumi shampiyona ishobora no gusohokera igihugu aho wabisubira ukuvuga ngo ihabwa 60 nyine kazu sikoro yitayari kubikora ariko nuza na management iri puwa ntabwo biri buze gushoboka iyo kibazo igare ry'iminsi 8 miliyoni 450,000 bamenye amafaranga uko barakubwira ngo twereke abakinnyi waguze naba wabaguze aba naba ukoresha ya nake bya bintu byo kumva ngo urumva ngo twatanze ngo hango miliyoni ngo hango twatanze bidafite fakture bidafite inyandiko niba bikozwe nako ndeka nkubwire kazu na uri umuntu mukuru uri muri business skoro ikigaragara ntabwo iri muri Reyo ifite gahunda yo kuva mejo ntabwo waba waragiye muri business wasinya amase ntabwo ushobora kubaka ikibuga amasezerano atagupoteje ubu se waba utangiza ikibuga ni igikorwa remezo ikibuga cy'imyitozo n'amazu yo kuruhukiramo ntabwo ari ibintu wubaka mu ikipe uzava mejo ubyubaka kubera ko uzi ko ayo masezerano afite akurengera igihari ni kimwe nanjye mbabazi babuze ubu bagira inama ubwatsi busanzwe babonye ari bwo bwiza cyangwa synthetic niyo ikeneye hari ariko kugeza ubu ubwatsi busanzwe ntacyo butwaye kuko bafite ubushobozi bwo kubukorera maintenance urangirika ariko sikoro ifite ubushobozi bwo gushyiraho sikoro ivuye mu myitozo hari imashini yashize hari imashini zikoma amazi kandi noneho niyo bibuga byacu byangiriye niyo mu gishanga ntabwo ari imashini yashize cyo musanze ukoze ikibuga cy'ubwatsi busanzwe ukoze ikibuga cy'ubwatsi busanzwe ukora imyitozo ku manywa na nimugoroba n'abavetera muri wikendi n'abatwumva n'abuya bwatsi ubwoko bwabwo kuri stade amahoro nase ntiwabonye kiyovu kina na APR urwitwazo ngo ni uko ngo imvura yaguye mu gikombe cy'ubutwari reba polisi yabanje gukina ikibuga cyari cyamaze kuba nk'umurima APR isubira na kiyovu n'urushyana neza ikibuga cy'ubwatsi busanzwe kirahenda byo nyurebye n'amafoto y'abakinnyi umunsi uko basaga ntabwo bishoboka buriya bwatsi ntabwo ari ubwatsi dukeneye mu bibuga byacu kuvugurura ariko yaba arimo gushaka uburyo bavugura so kuri ekipe ya Rayon Sport ngira ngo ni ibyo ngibyo no gutegereza wenda tuzagana nabo turebe ko wenda bazabishyira mu ngiro ndavuga ngo ikintu numva gishoboka kugira ngo Rayon Sport wa mugani uyu munsi ntabwo ariyo guhabwa amafaranga gusa kuko mbitekerejeho niba irushanwa ry'icyumweru kimwe wenda birashoboka ko aribwo bunguka cyane batanga miliyoni 450,000 Reyo bakwiriye kuyihangaho ikina sezo ariko uracyita icyumweru kimwe urirengagiza ko icyo cyumweru muri icyo cyumweru kimwe irushanwa rica kuri kanari koze cyane rica kuri super sport urakoze cyane aho banyuze abantu barimo urabyumva Rayon Sport hafi bitangazamakuru aho banyuze mu Rwanda buri kinyamakuru ibinyamakuru byose byo ku isi biba byandika Tour du Rwanda
kandi skoro nagikorera hano mu Rwanda gusa guca resume yuko umunsi wagenze ibinyamakuru mpuzamahanga nibyo birabyerekana cyane ngira ngo hari n'abaturage ubwabo nabo babahuruye barahunga ariko nk'uyu munsi skoro kimwe mu bintu nigeze ngana nabo bavuze nk'uyu munsi kazu Rayon Sport yahera ivuga ko ibinyobwa bya skoro bikonsomwa n'abariyo mu Rwanda wahera ho bivuga washingira kuki Rayon Sport Rayon Sport yashingira ibyo kuko nta mibare ifatiza urugero ba ekipe Arsenal za kudepoza buri Arsenal ariko skoro irabizi skoro izi zero zizayo irabizi ko zageze zamuka ariko nabwo bazamutse ariko bidafite inyandiko ntiwabishyira hariya nuvuga ngo bo barakubwira ngo hari byinshi twagenderaho ariko si ngombwa kiri ngombwa ni ariko nka banke ni bakiri ibintu ku murongo baze batubwira ngo yifite ariko ikibazo kiri skoro yo niba ntacyo yunguka muri reyo yayirekura aye nibyo sibyo ndababwira doke ibona ko mufite akavuyo mufite ubuyobozi bujagajega n'utwigenda amasezerano ariko icyo nikirimo amasezerano yabo bayakomeyeho yewe bari na tayari kugira icyo bongera kabisa ariko mu buryo bushoboka niba Sadate akomeje kuyobora reyo navuga ngo nibategereze imyaka ibiri irangire kuko simbona amasezerano ya skoro na Sadate ntacyo kidashoboka birashoboka ariko se wenda uko barakeneranye nibyo bose barakeneranye uko skoro ikeneye Rayon Sport na Rayon Sport nakeneye skoro yangira ngo nibyo ngibyo kuri ekipe ya Rayon Sport tuzagenda tubigaruka twerekeze muri ekipe ya Kiyovu Sport wenda Kiyovu Sport inkuru ihari nuko Karenzi nabonye ikinyamakuru Fan Club cyandika ko Sanzi Frakedi ngo ashobora kuba yahinduye ibirenge bishobora kuba yagiye kugaruka muri ekipe ya Kiyovu Sport amakuru yarahari twari tuzi twanibone n'amaso yacu bwo birumvikana twabikuye hafi na Kedi nuko ari yamaze kugera muri groupe y'abakinnyi ba ekipe ya APR uyu musore ngo bitewe nuko amasezerano muri ekipe ya Kiyovu Sport yarafite ntiyarafite itangiriro ndetse n'iherezo ekipe ya APR yabyaza umusaruro iramusubije uyu munsi ariko yuko bitewe bigiye mu itangazamakuru uyu musore ngo maguru ashobora kuba agiye kugaruka muri ekipe ya APR kare ku buryo APR ku buryo muri Kiyovu niba APR yamushaka itangazamakuru rikabivuga byatumye APR imureka icyo cyo ntago umuntu yagihamya ariko birumvikana buriya y'abantu banditse ariko umuvugizi wa APR ariko nibyo mvuga ngo umuvugizi wa APR ntago APR ntiyashaka Kedi mu buryo bwo kunyonyomba cyangwa se mu buryo budasobanutse butari kumugaragara APR yashatse migira avuga ngo nangahe miliyoni 12 2007 urumva imyaka 13 ishize ubwo miliyoni 12 zari nyinshi iramugura iranzi 2008 aragurwa 2007 yo mutarambiro ya biro yarashoje amasezerano ko yazanye na migi bavuye muri Kiyovu abakinnyi nibuka none si uyu munsi APR yabikeneye Kedi ikabinyuza mu buryo budasobanutse APR nibikeneye Kedi ibwire Kiyovu nangahe tumwishyure niba bidashoboka turamwihorera nangahe kandi ntabwo yaza buce ntabwo avuga ngo yaje bucece ngo agere no muri groupe y'abakinnyi ba APR ibyo bintu ntago twavuze ko igihari kazu igihari wenda ntago tugutegetse ngo bivuge uko tubishaka ariko Kedi ni umukinnyi wa APR yewe nuko nta myitozo ihari yari kuba akora imyitozo muri APR uyu munsi icyo niko kimeze ahubwo gusubirayo byaba biciye muzenzirara umuntu ari muri groupe ya WhatsApp ngira ngo ashobora kuba n'abakimihurura ashobora no kumutiza na Theodore ubwo yarabivuguruje Kiyovu yarabivuguruje urumva sinzi impamvu nibyo navugaga nti kuki bafata Yannick mukamugira umukinnyi bakamugira umukinnyi wa APR n'umuvugizi wa Rayon Sport Jean Paul yabivuguruje rero yarabivuguruje Yannick umukinnyi wa APR gute kandi na rero yabivuguruje ubwayo impamvu kazo kuki ubwo urumva ibyo byose n'amakipe ashobora kurekana makavuga ko tutayaha agaciro Kiyovu yavuguruje ko Kedi ntaho yagiye ntibitigeze binabaho ariko uyu munsi arashyirwa no muri groupe ya WhatsApp y'abakinnyi ba APR kuruvuga ibyo bishoboka byaba ari igihari niba Kedi amasezerano ye amwemerera kujya ahashaka uwakoze ikosa ni uwamuhaye amasezerano adafututse kubera ko Kedi ni umukinnyi wifuza gukina ahashaka wifuza iterambere impamvu amasezerano abaho ni uko akuzirikira aho uri kugeza igihe ugize ute amasezerano akurekuye niba rero amasezerano afite
oya n'uyu munsi afite amwemerera kugenda bitewe nuko adasobanutse yego bitewe nuko yasinywe nabi FIFA itegeka itegeko rirahararira nazwe ahubwo kuko nge nabonye amafoto ya Kedi na nyina ni na nyina wasinye ku masezerano umuminere umuntu utarageza imyaka itegeko rya FIFA rivuga ko atemerewe gusinya imyaka irenze itatu urimo urabyumva niba rero Kiyovu yaramusinyishije imyaka itanu tayari yishe itegeko yarenze ku mategeko ikindi kintu uranyobukije njye numva n'abanyamakuru tubitindaho tukaka blaming amakipe cyane amakipe gashyiraho umuntu ibibazo kubera iki bitabera nk'ibi burayi abakinnyi basinye imyaka ibiri gusa ariko abantu bakabura ubwenge kuki tuyisenga sinye ibiri muri Kenya yajya murangura gasinye ibiri champion amateri ni imyaka ibiri niyo mategeko uzumve bira uwo makipe yivugisha ngo ngo namusinyishije imyaka itanu bakureza ubwabyo cyane ariko ntibyemewe ntibyemewe numwe nibiri FIFA nishaka kufatira numukinyi wamuhaye ubusa ko nkubona kubaza wasinyishije kedi wamuhaye iki ababyeyi biwe wabahaye iki kedi mu myaka itanu yari yahawe miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu mu myaka itanu yawe miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu simbizi ariko niyo mpamvu ntabwo FIFA arabaswa niwumva ngo Faustin yasinye ibiri muri Zambia kana kagiye na Namibia sinye ibiri n'ose bose nabaswa ariko tukicara abanyamakuru ngo kuke ngo ariko ngo ikipe zacu ngo kukize sinyisha abakinnyi imyaka ibiri oya nani buriya ni yari itatu uwa gatatu mwumvikana ku ruhande nicyo nanjye na forms za ferwa fawuzuza nanjye nicyo nemera ni oya ntacyo bitwa forms baba baha muzuza imyaka itanu ntacyo bitwa ni birenga imyaka ibiri kuko niyo kintu FIFA yashyizeho amateri abatari professor kwa esubu ni muri Afrika ni zingahe shampiyona zabigize umwuga ni Afrika y'epfo ni Misiri ni za Tunisia Algeria Maroc niba hari indi munyibutse ibindi byose ibihugu na amateri niyo mpamvu uzumva ngo yasinye ugiye South Africa uzumva yasinye ni tanu yego babigize umwuga ahubwo amakuru ugiye mfite anizewe ijana ku ijana nuko nta n'igiceri bamuhaye muri iyo myaka itanu ibaze rero icyo ni ukabona n'umukinyi icyo nibuka cyo nyina sinye ubusa gusinya basinye amafaranga ibihumbi miliyoni na magana atanu ndabyibuka kereka icyo nemeranye akarenza ashobora kuba yarasinyiye ariko hariya yandi ntayo yabonye nkaya indese ntiyari abakinnyi kazuba sinyira amafaranga bakagenda ntayo babonye nta kintu yabonye none se ubwo abo mu ikipe nkuru barishyuza n'uyu munsi na nkaso kedi w'umwana abasinyiye bo mu mavubi barishyuza none uravuga kedi w'umwana ntabwo bishoboka ariko niba yanagarutse muri Kiyovu ubwo yaje nk'intizanyo ya APR yanjye wenda ishobora kumusinyisha mutere gupfobya Kiyovu Sport ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bwivugiye ko Kedi n'uyu ibyo byose baratwumva bagira icyo batubwira bwivugiye ko Kedi ataguzwe na APR kuki tudaha agaciro ibyo Kiyovu yavuze impamvu Theodore yarabivuze impamvu kazungu kadaha agaciro ariko twebwe turi abanyamakuru sibwo bwa mbere si nabwo bwa kabiri cyane kuko Rayon Sport yagiye hari irabihakana nawe ndabyibuka ko hari igitangazamakuru wagiyeho rwose urabihakana kazungu ibya Kedi oya byo umusore bita Yannick kabiri keza nta n'iminota 30 yashize Yannick ati rwose kendi umukinnyi wa ekipe ya APR ibyo ni ibintu bizavuga kazungu ari amajwi n'umvisho yo gukoza ifi ku ya ngira ngo nibyo ngibyo kuri ekipe ya Kiyovu Sport ubwo reka dutegereze turebe bya Kedi hanyuma Axel abantu benshi cyangwa se abanyarwanda baributswa kwishyura avance ya mbere